Naraye mbyemereye. Urabona ukuntu buri Sibyo? kantu badukoreye prank ngo baramufasha. Ibya buri kantu byihorere, byihorere, nkohereze ngewe ibyo naguteguriye. Noneho ukuntu ngiye n'umwika nahereye ku maso. Ye bébé, iyi ni prank, iyi ni prank, iyi ni Ntacyo, iyi ngiyi not broke. No, ngewe ndi kukwemeza, iyi not broke, iyi ngiyi ni pochette, iyi ngiyi ni charge, ariko muri telefone irimo nuko nashatse n'indi yayo ku ruhande. Mana yanjye! Iyi ngiyi ni telefone. Sure? Bushuha, ibi nabikuye muri Golden Care Technology. Kwa Kevin? Kwa Kevin. Sure? Dore guys, ngiye kuyifungura kuri kamera, ntabwo mwabuze ko turi ku kamera. Moyize wanjye! Ngiye kuyifungurira aho bita kuri kamera, papa. Ntabwo njye nawe ya faking life. Okay. Baragiye n'izumva ngo mwakira ibyo yakomye guhaha. Ngaho nyambere. Wazwutse, ntabwo kuyambere hamwe, ntabwo ikintu ndi kukubeshya. Oya, nta na rimwe. None rero si ufite inzara cyangwa ni guki? Yifungure. Nanyifungure, chéri. Yifungure. Kiremereye. Ni epfo, ubanza ugafungure, bafungure hano kuri kano ga fresh kono. Rekana. Niyo sindi sinafungura, wayibonye ni shyashya yari ikiri mu ikarito. Yaragunya faking life, dore wayibonye. N'iki gikureho? We wayibonye wowe, kuraho icyo ushaka cyose, wayibonye yicaye rero nagunya faking life. Uretse kumobera, uretse kumobera, uretse.